Ashimwe, turashima Imana yuko ikiturinze. Hano turi ni Camp Kigali, tuvuye CHK mu gikorwa cy'urukundo, gusura abarwayi no kubasengera. Imana ishimwe kandi Imana ibahe umugisha. Mwebwe aho muri mumeze mute? Materaniro mwayagiyemo, abandi bagiye mu misa, bimeze bite? Mutubwire. Turashima Imana ko ikiturinze kandi tugomba gukora umurimo w'Imana. Ntabwo umurimo w'Imana wahagaze. Umurimo w'Imana ntabwo ari ukubwiriza gusa, umurimo w'Imana ni mwinshi. Wasura abarwayi, wasura abababaye, umurimo w'Imana. Turashima Imana nyine ikiturinze. Turabasuhuje bene data muri Kirisito Yesu. Turashima Imana, urabona ko turi hano Camp Kigali, tuvuye mu gikorwa cy'urukundo CHK. Twizere ko ntabwo mukomeye, twizere ko ntabwo mukomeje gukorera Imana no kuyiba bugufi. Imana ibaha umugisha aho muri hose. Amen. Turabakunda. Amen, amen, amen. Iyi rero ngira ngo murakomeza mubizi nk'ibisanzwe, murakomeza mudukurikire ku Rurembo Rwera TV cyangwa Hungira Horebu TV. Turabakunda cyane. Amen. Mugire icyumweru cyiza. Ubwo namwe aho muri tuzabasura cyangwa se tuzaza. Nimugira ikibazo, nimero yacu ni 0789609023. Nawe? 0786492167. Amen. Mugire umugoroba mwiza, nako umunsi mwiza.